Gusenga byonyine bitari mu buryarya birimo gukiranuka nibyo byonyine bishobora gutuma ibyaha biguhunga. Vizio tugezemo ikeneye umugore usenga. Vizio tugezemo ikeneye umugabo usenga. Ikeneye umukobwa usenga, ikeneye umusore usenga. Gusenga nibyo byonyine bishobora kukubera ubwugamo abantu babona kunyagirwa. Gusenga nibyo byonyine bishobora kukubera ihumure abantu babona ufite ibintu byinshi biguhungabanya. Gusenga nibyo byonyine bishobora kugucira inzira abantu babona nta nzira zihari. Gusenga nibyo byonyine bishobora kukwambura iby'icyubahiro abantu bakwambitse incocero. Gusenga nibyo byonyine bishobora gufata ikinyoma umwanzi yaguhekesheje bikagipfunyikamo umugambi w'Imana. Uyu munsi ibintu byose watunga udafite kubaha Imana zero. Nta kintu ibyo bimaze kubera yuko amakuba yawe amafaranga ntiyagukiza amakuba, ariko amasengesho yagukiza amakuba. Familia ntizagukiza amakuba, ariko gusenga byagukiza amakuba. Imiryango ntiyagukiza amakuba, ariko gusenga byagukiza amakuba. Mwanyikirije ngo amena. Nabwo isi yagusigiye akanya ko gusenga, ahubwo wowe mwisi ukwiye gushakamo akanya ko gusenga, ukwiye gushakamo akanya ko kubana n'Imana, ukigwizaho imbaraga z'amasengesho. Kubera yuko amafaranga ntabwo yaguha amasengesho, ariko amasengesho yaguha amafaranga. Imiryango ntiyaguha amasengesho, ariko amasengesho yakuzanira imiryango yagutaye. Nuba mu mwanya w'amasengesho, azakwigisha kuvuga mu gihe kiri nyacyo, mu gihe kitari nyacyo akwigisha guceceka. Nuba mu mwanya w'amasengesho, hari intambara uzatsinda utarwanye. Nuba mu mwanya w'amasengesho, azagusimbutsa imitego y'ababisha, azakurenza imitego y'abazima babi. Nuba mu mwanya w'amasengesho, amasengesho azagukorera, amasengesho azagukiza urubwa, amasengesho azagukiza igisuzuguriro, amasengesho azagutunganyiriza ameza mu maso y'abanzi bawe. Isuku niko gaciro kawe, niyo mpamvu Golden Cleaning Company Limited yazanye igisubizo ku bibazo byose bijyanye n'isuku. Muri iyi kampani dutanga serivisi ijyanye no gusukura, yaba gusukura mu rugo iwawe, mu nganda, mu ma office n'ahandi. Dusukura kandi hari gukorerwa imirimo yo kubaka n'iyo kubaka kandi birangiye, dukora isuku ahakorewe imirimo yo kubaka. Nitwe kandi dukora deep cleaning, ari byo gusukura ibikoresho byose byo mu nyubako yawe, yaba iwawe mu rugo, mu nganda n'ahandi. Nitwe kandi babire mu guhanagura ibirahure n'ibiri ku nyubako ndende. Twoza intebe n'amatapi dukoresheje imashini zabugenewe. Tukoza n'amakaro dukoresheje imashini imaraho umwanda burundu. Dutera kandi n'imiti yica udukoko, yaba mu bigo by'amashuri, mu rugo, mu busitani n'ahandi. Tugufasha kandi gukora design y'ubusitani bwiza udashobora gusanga ahandi. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 0786 2026 53. Wasura kandi urubuga rwacu rwa interneti arirwo www.goldencleaninglimited.com. ushobora kandi no kudusura ku mbuga nkoranyambaga zacu turi Golden Cleaning Company Limited, hamwe na Golden Cleaning Company Limited. Isuku ni igisobanuro cy'ubuzima bwiza. Nuko nyiruka nkasubira mu nzu ababwira yuko Petero ahagaze ku irembo. Baramusubiza bati urasaze, ariko akomeza guhamya ko ari koko batahubwo ni marayika we. Tugiye kuganira kuri iri jambo ry'Imana rivuga ku mbaraga z'amasengesho. Hanyuma nugera mu rusengero ntukabe babura baje. Ni umuntu utazi kwikiriza amena kandi adafite ikibazo cy'ubumuga bwo kutavuga. Ni umuntu utakoma amashyi kandi ibiganza bye ari bizima. Ni umuntu utafashwa ngo reaksiyo ye ayigaragaze. Babura baje abameze nka yaka adahumeka irinze umuceri ariya hepfo mu gishanga. Nitwa Esther Ikirezi, ndi umwana wo muri uru rugo. Imana ibaho umugisha. Ndashimira Imana Data ko ndi umukristo ujya mu ijuru. Umuririmbyi yavuzeho mu gitabo ngo maze nintumirwa ngiye gupfa nzagira ibyishimo bitavuga, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Ndashimira Kristo Yesu
kandi umwana mu rugo rwa Kristo kandi nkaba ndi umwana mu rugo hano muri Living Word. Imana ishimwe. Tugiye kuganira ku mbaraga rero z'amasengesho. Harijya abantu bajya babona dusenga bakagira ngo turimo gukora ubusa, ariko ntabwo tuba turi gukora ubusa. Buriya iyo umuntu akora ibyazi biramworohera, kandi utazi yava ntashobora no kumenya iyajya. Bibiliya ivuze kuri Petero, ivuze no kubitorero, ariko ntabwo ariho nshaka guhera. Ndashaka kuza kuvuga ku mbaraga z'amasengesho, hanyuma mvuge n'ibindi bintu by'ibinyembaraga. Namwe muzi, tuze kureba ikirusha ikindi imbaraga, kubera ko ibinyembaraga hano hanze ni byinshi. Ibinyembaraga abantu babana nabyo, batunze, bagendana nabyo ni byinshi, ariko turaza kureba imbaraga z'amasengesho, umumaro zifite ndetse n'agaciro zifite kuri ibyo binyembaraga bindi. Umunyarwanda yaciye umugani, nakoze ubushakashatsi ku binyembaraga bitatu. Ikinyembaraga cya mbere ni ikinyembaraga cyitwa amafaranga. Umunyarwanda yaciye umugani aravuga ngo akanani ifaranga baraheba. Impamvu baheba ni uko iyo umuntu afite imbaraga z'amafaranga ashobora kumenyana na minisita batarigeze bigana, bataravukanye, bataraturanye, kubera ko afite imbaraga z'amafaranga. Iyo ufite imbaraga z'amafaranga ugenda n'indege nk'ugenda na bisi. Iyo ufite imbaraga z'amafaranga hari serivisi uhabwa utagombye kuva mu rugo kubera ko ufite imbaraga z'amafaranga. Ariko ngiye kubabaza ikibazo kimwe. Hari umukire umwe natekerejeho wari ufite imbaraga z'amafaranga. Banke Mondiale ngo yamugurije miliyari zirenga 40 y'amadolari ya Amerika, hanyuma ngo araza mu mujyi wa Kigali yubakamo inzu y'ikitabashwa, ayishyiramo amasikari agenda, amaze kuyuzuza abarapfuye. Yewe ndibaza ngo kuki yapfuye kandi ari umumiliyoneri afite imbaraga z'amafaranga. Hari ikintu ntekereza, ndumva hajya hapfa abantu ba nyakabyizi bakorera igihumbi, hanyuma abantu bafite imbaraga z'amafaranga urupfu rwajya ruza bakarusinyira miliyoni 100, akarubwira ati genda undebere nyiranzajya wo kwa Sebishyimbo, udafite amafaranga ukorera igihumbi cyo kurya, umbunkurira mu nzira ngiye nkomeje imishinga yanjye. Ntabwo ari uko ibintu bimeze. Umuntu ufite imbaraga z'amafaranga apfa kimwe n'utayagira, bose urunyo rukabarya kimwe. Imbaraga za kabiri ni imbaraga zitwa amashuri. Twese tuba twumva umuntu yakuzuza icyuho yagize mu myigire ye, ndetse ababyeyi bamuranyumva cyane amanywa nijoro, duhora twumva inzira twaciyemo twiga abana bacu batazinyuramo. Ariko nasanze abantu b'abanyabwenge, abantu bafite igihugu akamaro, abantu b'abadogiteri, abantu bize kuvura indwara runaka, nibo bajya bapfa. Abantu b'inkandagira bitabo batazi kwandika, Jackie bandika Jacqueline, bakaba aribo bakomeza bakiberaho. Njyewe ku cyanjye giti ndumva hajya hapfa inkandagira bitabo, hanyuma abantu bize bagakomeza bakabaho. Kuko biratangaje ngo kuba dogiteri runaka ariwe waba wari uzi kuvura kanseri runaka ifata ahantu runaka, agapfa hagasigara ntuza wo kwa Matiyasi utazi kwandika izina rye. Ni ibintu bibabaje, ni ibintu bitangaje. Ariko kubera ko umuntu ufite imbaraga z'amashuri apfa kimwe n'utayagira, bishatse kuvuga ngo hari iby'imbaraga z'amashuri zishoboye gukora, hari n'ibindi bintu zidashoboye gukora. Imbaraga za gatatu ni imbaraga zitwa famili, imiryango. Abantu bafite imbaraga z'imiryango ni abantu baba batikoraho. Iyo umuntu afite imbaraga z'imiryango yiga adatekereza kuzava ku ishuri ngo aze yirirwe yirukanka na dokima ajya kudepoza, aza umwanya we w'akazi warateguwe. Kubera ko afite se waba uri koloneli, afite nyirarume uri generali, afite nyirasenge w'umucuruzi ujya mu Bushinwa no muri Dubai nko kuva kwa munwa ujya mwazuru, aba bantu bafite imbaraga z'imiryango. Niyo atangije umushinga w'ubukwe iwacu mu itorero, ntabwo ajya dusaba kumuririmbira nka korara amahoro, ahubwo twebwe korara amahoro tumusaba kumuririmbira, kubera ko tuba tuzi neza ko afite grafu rero, ufite ajansi y'imodoka za Nyabugogo ziva Nyabugogo Gisenyi, Nyabugogo Kibuye. Turavuga ngo umunsi korara amahoro yasohokeye
yasohokeye kibuye cyangwa igasohokera gisenyi tuzamunyuraho grafurera badushyiriramo imiyaga muri kwasera eshanu dukeneye bazadukodesha eshatu ebyiri bazidushyiriremo imiyaga hanyuma rero aba bantu bafite imbaraga z'imiryango iyaje mu materaniro ntabwo tumubazaho yanyuze yatura ntabwo tumubaza niba yaciye ku gikarabiro niba yabanje kwiyeza yejejwe ibyaha n'ibicumuroya protokoli biraho ibira update igahita imwicaza mu mwanya wa w'icyubahiro ngiye kubabaza iyo ageze mu rugo akabura urubyaro nyirasenge ashobora kumugurira umwana mu Bushinwa ashobora kumugurira umwana Dubai ise wabo cyangwa nyirarume uri general uri colonel ashobora gufata inyenyeri imwe akayihindura mu mwana bishatse kuvuga iki biravuze ngo hari iby'imbaraga z'imiryango zishoboye gukora hari nibyo zidashoboye gukora nje kuvuga imbaraga z'amasengesho rero zikora iby'amafaranga yananiwe gukora nje kuvuga imbaraga z'amasengesho zikora ibyo familye zananiwe gukora nje kuvuga imbaraga z'amasengesho zikora iby'amafaranga iby'imbaraga z'amafaranga zananiwe gukora niyo mpamvu kwa Matiyasi umuntu wabasara bakamujyana indera buriya indera abaganga bariyo ni inzobere n'abahanga n'abantu b'abanyabwenge bafite igihugu akamaro kubera ko ubashyira umurwayi wawe afite ibiro 40 mu mezi abiri bakamugusubiza afite 120 hari ukuntu indera baba batagize mu abantu umwe hanyuma hari igihe bagerageza kumuvura bagakora iyo bwabaga mu bwenge bwabo ariko ibintu bikanga bakavuga bati noneho ngiye amvirope y'imiti nimutwara umurwayi wanyu mu rugo nimugera mu rugo mukabona bijaguye mujye mumuhiye imiti kubera iki se byanze ntabwo ari uko batize kuvura uyu muntu wagize ibibazo byo gusara ahubwo biba byabananiye kuko imbaraga z'amashuri zifite ibyo zishoboye gukora zifite n'ibyo zidashoboye gukora hanyuma rero kwa Matiyasi bagahita bibuka ko muri Living Word tugira amateraniro ku wa kabiri bakavuga ngo ariko iki cyumweru bari mu yitatu uwafata uyu murwayi wacu tukamujyanayo bakamuzana mu materaniro agahita ahura na senza ajye kwa sebishyimbo utarize gusoma no kwandika utazi umuravumba n'umubirizi ubivanze icyo byavura ariko yuzuye imbaraga z'iki z'amasengesho iby'indera bananiwe kuvura akabyirukana mu izina ryande rya Yesu reka mbabwire niyo mpamvu twize siyansi z'umwuka ubumenyi bw'ikirere n'ikoranabuhanga tubasha kuvuga indimi ibutare batigirayo tubasha kuvuga indimi batigira muri Harvard tubasha kuvuga indimi batigira mu Buhinde Yesu yarabihamije aravuga ngo yabihisha abanyabwenge ngo abihishurira abaswa ngo nta kindi kintu cyabimuteye ngo ni ukugira ngo abanyabwenge batirate iby'ubwenge bwabo Salomo yaranditse mu migani aravuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge ngo kandi kuva mu byaha niko kujijuka uyu munsi ibintu byose watunga udafite kubaha Imana zero nta kintu ibyo bimaze kubera yuko amakuba yawe amafaranga ntiyagukiza amakuba ariko amasengesho yagukiza amakuba familia ntizagukiza amakuba ariko gusenga byagukiza amakuba imiryango ntiyagukiza amakuba ariko gusenga byagukiza amakuba mwanyikirije ngo amena umuririmbyi wa 62 yaravuze ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agera kure reka mbabwire ni ikinyabiziga ntakumirwa aravuga ngo ajya atambuka n'inyenyeri aravuga ngo umutima w'umuntu ujya imbere y'Imana ugakomanga urugi ushaka kureba Imana hanyuma ntabwo bisaba imyaka aravuze ngo n'umwana muto cyane uzi gusenga Imana Bwana sifiwe ntabwo azagira ubwoba ahubwo azafashwa no gusenga abantu bakorewe no gusenga bavuga ngo amen mbibutse ko gusenga gusenda abagome gusenga gusenda abadayimoni gusenga gusenda abanzi gusenga gusindagiza abasenga kukabasingiriza Imana data Imana nayo ikabasingiriza ibyo basengeye Vizio tugezemo ikeneye umugore usenga. Vizio tugezemo ikeneye umugabo usenga. Ikeneye umukobwa usenga, ikeneye umusore usenga. Kubera ko umuririmbyi wa 49
yaravuze ngo ibihe nsenga Uwiteka bintarura mu mpagarara aravuga ngo ni ukugira ngo nigiraho data ari muganyira ibyo nkennye aravuga ngo mu bihe by'umubabaro ibihe byo gusenga bimpumuriza umutima tsinda ubukana bw'umwanzi kubera ibihe byiza byo gusenga aravuga ngo guhora nsenga Uwiteka ngo kujya kunyemeza yuko asubiza ngo ategereje abana be ngo bamusanga bakenure aravuga ngo ndamwihereje rwose ubu mwanyikirije ngo amina kuko yampamagaye ubwe niringiye bwa buntu bwe nogeza ibihe byo gusenga gusenga nibyo byonyine bishobora kukubera ubwugamo abantu babona kunyagirwa gusenga nibyo byonyine bishobora kukubera ihumure abantu babona ufite ibintu byinshi biguhungabanya gusenga nibyo byonyine bishobora kugucira inzira abantu babona nta nzira zihari gusenga nibyo byonyine bishobora kukwambura iby'icyubahiro abantu bakwambitse incocero gusenga nibyo byonyine bishobora gufata ikinyoma umwanzi yaguhekesheje bikagipfunyikamo umugambi w'Imana gusenga nibyo byonyine bishobora kugukura ku cyavu bikakwicazanya n'ibikomangoma munyikirize ngo amen. Hari umugabo witwa Daniyeli ngo yasengaga gatatu ku munsi ndamukunda ningera mu ijuru nzamubazaho imbaraga yazikuraga ntabwo gusenga ntabwo gusenga bivuga ngo ntabwo isi yadusigiye umwanya wo gusenga ndabibutsa ku isi itigeze dusigira akanya ko gusenga abantu badukurikiye online nabwo isi yagusigiye akanya ko gusenga ahubwo wowe mwisi ukwiye gushaka amakanya ko gusenga ukwiye gushaka amakanya ko kubana n'Imana ukigwizaho imbaraga z'amasengesho kubera yuko amafaranga nago yaguha amasengesho ariko amasengesho yaguha amafaranga imiryango ntiyaguha amasengesho ariko amasengesho yakuzanira imiryango yagutaye aleluya amashuri ntiyakuzanira amasengesho ariko gusenga gushobora kukuzanira amashuri mwanyikirije ngo amena haleluya haleluya Dawidi mu minsi ishize yavuze ku masengesho Daniyeli ndamugarukaho muri Zaburi ya 34 aravuga ngo amaso y'Uwiteka ari kubakiranutse ngo n'amatwi ye ngo ari kugutaka kwabo ageza 17 aravuga ngo igitsuri cy'Uwiteka kiri ku nkoze z'ibibi ngo kiri ku bantu bakora ibyaha ngo kugira ngo amareho kwibukwa kwabo mu isi ageza 18 aravuga ngo abakiranutsi baratatse ngo Uwiteka yumva gutaka kwabo ngo abakize ibyago n'amakuba yabo yose ageza 19 aravuga ngo Uwiteka aba hafi y'abantu bafite imitima imenetse kandi akiza abantu bafite imitima ishenjaguwe ageze 20 aravuga ngo ibyago n'amakuba ni byinshi ku mukiranutsi kubera amasengesho Imana imukiza muri bingahe muri byose Daniyeli rero yarasengaga ngo bakamuburaho icya ndashaka kukubwira ngo nuba mu mwanya w'amasengesho aho umwanzi wawe yagutegeye si hazakubonera nuba mu mwanya w'amasengesho azakwigisha kuvuga mu gihe kiri nyacyo mu gihe kitari nyacyo akwigisha guceceka nuba mu mwanya w'amasengesho hari intambara uzatsinda utarwanye nuba mu mwanya w'amasengesho azagusimbutsa imitego y'ababisha azakurenza imitego y'abazima babi nuba mu mwanya w'amasengesho amasengesho azagukore amasengesho azagukiza urubwa amasengesho azagukiza igisuzuguriro amasengesho azagutunganyiriza ameza mu maso y'abanzi bawe amasengesho azatuma umwanzi wawe atakubonaho icyasha mwanyikirije ngo amen amasengesho azatuma aho umwanzi yagutegeye akubura kuko amasengesho ayobora inzira uwo yasenze anyuramo amasengesho azatuma umwanzi wawe atakubonera aho yagutegeye kuko amasengesho arangira inzira uwo yasenze aho agomba kunyura mwanyikirije ngo amina Daniyeli baravuga bati Daniyeli ntaboneka mu guterekera mu magambo asebanya Daniyeli ntajya abonekamo mu magambo y'amanjwe Daniyeli ntajya abonekamo ni mu mutegere ku mana ye asenga mu mutegere kuyakorera abantu nibagutegera ku mana usenga ntibazakubona abantu nibagutegera ku mana ubana nayo ntibazakubona kuko gusenga ni ikinyabiziga ntakumirwa gusenga ni bomba atomike mwanyikirije ngo amena
ngo bajya kumuraga ku mwami Dariyo baramubwira bati ibintu tubamo ibwami Babuloni habwo rwose umuhungu witwa Danieli w'umunyagano ajya bibamo bamushakira ibyaha bamwereka uburyo aba yasuzuguye igihugu n'umwami ngo nuko basaba umwami gusinya cyangwa gushyira ikimenyetso cy'impeta kuri urwo rwandiko rushinza Danieli bakamuta mu rwobo rw'intare hanyuma Danieli ngo arasenga akomeza kwinginga Imana no gusenga ndagira ngo ntihazagire ibihe bigucogoza umuririmbyi yaravuze ngo turi abasirikare benshi ngo kandi twogejwe mu maraso aravuga ngo umwami wacu Yesu niwe muyobozi aravuga ngo kubw'imbaraga ze dufite tuzaba hano mu rupfu dukomeza dushyira imbere dushimira Ihoraho aravuga ngo kwa Yesu dufite ubutware dufite n'ubushobozi iyo twizeye amagambo nk'uko yagize gute yayatubwiye aravuga ngo ku musaraba haturuka iriba rimara inyota twahanywe ere yamazi meza amazi y'ubugingo nabwo yamazi wayanywa utabonetse mu masengesho ngo bamuta mu rwobo rw'intare intare ngo zibonye Danieli bibiri yivuga ko bari bazisonzesheje iminsi irindwi ngo zibonye Danieli ngo zimubonamo umushyitsi w'impene narababwiye ngo Imana mu bami n'umwami w'abami mu masoko n'isoko y'ubugingo mu mabuye n'ibuye rizima ryanzwe n'abantu ku mana riratoranywa rihinduka ibiye rikomeza imfuruka mu nyamaswa zose ziri mu isi n'intare yo mu muryango wa Yuda iyo wasenze Imana ukegerana nayo intare yo mu muryango wa Yuda iraguproteja amagambo y'abanyamagambo ntacyo yagutwara akagambane k'abagambanyi ntacyo kagutwara imigambi yinca kurita agaciro birebesha amaso abarozi bakuroga ntacyo bagutwara amahembe y'abanyamahembe ntacyo yagutwara muganga avuze ngo tahu utegereze gupfa mu masengesho Imana iravuga ngo guhagije uburame abantu babonye bicitse mu masengesho haboneka ijwi rivuga ngo Imana ije kubidoda Imana ije kubitangira mwamvugiye ngo amen ngo bamuta mu rwobo rw'intara zimubonye zibona n'undi mushyitsi udasanzwe ziravuga zitirindwi tumaze mureka tumwakire ziramusasira zimurinda gusuhererwa ziramworonsa mu gitondo ngo Dariya abyuka ajya kureba ko zamuriye ngo arungurutse mu rwobo rw'intare ngo asanga Danieli akanuye amaso ye aramuhamagara aramubaza ngo mbe Danieli mugaragu w'Imana isumba byose Imana yawukorera Imana yagusenga imubana nayo ku manywa na nijoro ukabana nayo bavuga ukabana nayo bakuvuma ukabana nayo bagucunaguza ukabana nayo bagusebya yabashije kugukiza mu rwobo rw'intare aramubwira ngo imbere yawe n'imbere y'iyo senga nta cyaha nari mfite gusenga byonyine nibyo bishobora kubumba akanwa k'intare umugabo witwa Mukristo ageze mu gikombe kimwe ngo yasanze kirimo ibintu byinshi bisakuza abagenzi benshi bakiguyemo icyo gikombe hanyuma ngo akura inkota mu rwubatirwe rwayo arwanisha inkota muri icyo gikombe ariko abona ntibikunda abonye bidakunda afata umwanzuro wo kuyisubiza mu rwubati hanyuma arasenga agenda asenga arimo asenga muri icyo gikombe yahise yongererwa imbaraga nyinshi z'amasengesho ibintu byari birimo bishaka kumwototera biramuhunga gusenga byonyine bitari mu buryarya birimo gukiranuka nibyo byonyine bishobora gutuma ibyaha biguhunga kuko mu masengesho niho umuntu yezwa twasomye rero bibiliya itubwira ngo hari ku ngoma y'umwami witwa Herode ngo ari umwami w'abayuda ngo agakunda gufatira abantu bamwe bo mu itorero kubagirira nabi ngo afata umugabo witwa Yakobo amwicisha inkota icyo gikorwa koze kinezeza imitima y'abayuda hari ibintu bijya bitubaho abayuda bakanezerwa hanyuma kandi ubugome bw'abayuda ntashobora kuza kukubaza uko byatangiye n'uko bimeze aho inkuru azumviye niho azishyuhiriza noneho ngo bakoze ijanisha bakoze ibarurisha mibare basanga abayuda banezerewe 60% kubera ko Yakobo yishwe bamwicishije inkota
Herode ngo yigira inama aravuga ngo ubwo nishe Yakobo nk'umudiyakoni ninica umushumba abayuda bazanezerwa ijana ku ijana. Hanyuma rero ngo yigira inama aravuga ngo reka nsumira Simoni hanyuma mwica urupfu nk'urwo nishe Yakobo. Bibiliya iravuga ngo amwiyongeza mu minsi mibi, amwiyongeza mu minsi ngo Pasika yari yegereje kuba, kandi mu muco w'Abayuda cyaraziraga kumena amaraso Pasika yegereje kuba. Hanyuma ngo abitorero bakiri mu mubabaro w'urupfu rwa Yakobo bakiri mu gahinda bagishegeshwe n'urwo rupfu ngo bagiye kubona babona igitero cy'abasirikare kirabateye ngo kiraza gisumira Simoni kimwambika iminyururu ku maguru n'amaboko kiramutwara. Iyo umuntu ari mu bihe by'amasengesho akabona agize amakuba ahita atangira gutekereza niba ari we wavuganye na Yesu, ahita atangira gutekereza niba ibyo Yesu yamubwiye ari ukuri, ahita atangira gutekereza ati gutemba mu bibazo kandi Imana yaravuganye nanjye gutya na gutya. Ndashaka kubabwira ko amasengesho ntabwo akumira ibibazo ariko aturindira mu bibazo. Amasengesho ntakuraho ibigeragezo ariko aturindira mu bigeragezo. Mwanyikirije ngo amen. Amasengesho ni protection, ni urukuta rurerure ruducingira imyambi y'umubisha. Amasengesho ni intwaro itubashisha gutsinda mu bitugerageza. Hanyuma rero amasengesho ntuzavuge ngo gusenga ngo ntibindeba, ngo ntuye muri Amerika ngo gusenga ntibindeba, ngo ntuye Kanombe ngo gusenga ntibindeba, ngo mfite amafaranga yanjye ngo gusenga ntibindeba. Ntabwo gusenga bitagira uwo bireba, umuntu wese biramureba. Ube wirabira birakureba, ube uri igikara birakureba, ube uri mugufi birakureba, ube uri muremure birakureba. Umukristo wese gusenga biramureba. Kandi mbibutse ko ubugingo budasenga buba bumeze nk'intumbi imbere y'Imana. Iyo uri umukristo udasenga uba waramaze gupfa. Iyo udasenga gusambana birinjira, iyo udasenga kubesha birakwinjirira, iyo udasenga uburyarya bukugwiramo, iyo udasenga ubusinzi buragutaha, iyo udasenga wuzura amatiku aho kuzura umwuka wera, iyo udasenga wuzura ubugoma aho kuzura ubugwaneza. Ariko iyo uri mu bihe by'amasengesho Mwuka wera arakuyobora, Mwuka wera kubera umujyanama, Mwuka wera kunekera amakuru. Gusenga nibyo bituma Mwuka wera twegerana nawe akaduhishurira ibihishwe, akatumenyesha icyo Imana idutekerezaho. Mwanyikirije ngo amen. Noneho rero ngo bakiri muri uwo mubabaro babona igitero cy'abasirikare kiraje gisumiye Simoni kiramutwa. Abitorero ngo bahita bagira umwete wo kumusabira. Ntabwo nzi amasengesho basenze, nitugera mu ijuru nzababaza, ariko barasenze. Ndagira ngo mbibutse ko nta sengesho ry'umuteja ribaho, nta sengesho ry'umunyagara ribaho. Kandi gusenga k'umuntu wese usenga kugira umumaro iyo asenganye umwete. Aleluya. Gusenga kwawe gufite umumaro n'usengana umwete. Ntabwo gusenga ari ugusenga ngo usenga ngo utangire ngo mwami Yesu ngo ngusabiye umugisha. Oya, ya masengesho usenga usinzira ariya ni ibiryo by'abadayimoni. Ukwiye gusenga amasengesho y'umuriro ku buryo umuntu utuwemo n'imbaraga z'abatizera muhura akamenya ko uri umuntu w'Imana. Amasengesho akaguhumuraho, amasengesho akakugenda mu maraso, amasengesho umuntu wese wajya uvuga akavuga ngo uyu muntu ni umunyamasengesho. Kwe ko umunyamasengesho cyane, umunyamasengesho udafinina, umunyamasengesho udapapi. Kandi gusenga ntibabivukana. Gusenga si umurage twarazwe na ba sogokuruza, na ba sogokuru. Gusenga umuntu wese yabyiga akabimenya. Ngo baramutwara bamushyira muri gereza. Bamugejeje muri gereza, Herode atanga itegeko aravuga ati burya Abayuda ntimubazi. Abayuda ni abanyabwenge mu mukire no mu gasho. Kandi mu murindisha abasirikare 16 igihugu kize. Bane. Gereza kingira niwemo muyishyiraho iminyururu. Ntimuzane ibintu by'imikino. Ngo baramufunga bamushyira muri iyo gereza. Simoni ngo ageze muri gereza nta kindi yari ategereje usibye gupfa. Ndashaka kubabwira ko gusenga nibyo byonyine bishobora kuguhesha ihumure ugasinzira uri hagati y'abagomba kukwica. Ngo ahageze ntabwo yigeze atekereza ko ari bupfe. Ntabwo yigeze atekereza ko agomba gupfa. Yariryamiye arisinzirira. Amasengesho niyo ashobora kuguha ihumure
abantu barimo bagutera amabuye amasengesho akaguha ihumure amasengesho niyo yonyine ashobora kukugabira amahoro amahane yageze ku muryango amasengesho niyo ashobora kukugabira ihumure akakugabira ituze intugunda zagutera abantu bagabiwe n'amasengesho bavuge ngo amen amasengesho niyo yonyine afata mpiri ibintu bitekerezwa mu mitima Pawulo ngo baherutse kumusura baramubaza bati tubwire ubundi abayuda barusha icyo abantu tubona baryama bagasinzira ntambwe abatunzi wabo nta bazamu bagira kandi ni abantu rwose ubona babayeho mu buzima butuje budafite akajagari nicyo abayuda bishingikirije Pawulo ngo yitonze arababwira ngo abayuda babarusha muri byose mudufata nk'abantu batariho ariko turiho mudufata nk'abakene ariko dutungishije benshi mudufata nk'abagiye gupfa ariko turi bazima ndagira ngo aka kandi ko gutungisha benshi mumenye agaciro kako Haleluya. Bibiliya iravuga ngo abitorero babona nta kindi bakora. Reka mbabwire. Amafaranga yaje gukora cha hakinguye. Imbaraga z'amafaranga iyo zije gukora zica hakinguye. Imbaraga z'imiryango iyo zije gukora zica hakinguye. Imbaraga z'amashuri iyo zije gukora zica hakinguye. Ariko imbaraga z'amasengesho iyo zije gukora zishakira inzira. Mwanyikirije ngo amen. Umuririmbyi w'ikorasi yaravuze ngo w'Imana itahirije imuhambirira abanzi bareba bagatangira bakabazanya ngo Imana yuriya ibahehe mu masengesho niho honyine tuvuganira n'Imana twiherereye yajya gusohoza ibyo yavuganye natwe ikabisohoreza ku karubanda Urumva uri mu masengesho kavuga ngo nzaguha akazi abuguheruka mu bushomeri bw'imyaka 10 bakakubona ubyo kuhindura style ujya ku kazi bakavuga baturi akwa tumuheruka ari umushomeri yaje kubona akazi gute byavuye mu masengesho niho umuntu atinda amaze 18 atabyara akahakura urubyaro mu masengesho niho umuntu atinda imiryango yaramutaye ikamuhamagara Kamaza ngo mbesura huba yehutumere ute mu masengesho niho hashobora kuguha agaciro abantu bakwambuye niho haguha agaciro isi yakwambuye niho haguha agaciro karitsiye yakwambuye niho haguha agaciro niho haguha agaciro rubanda rwakwatse mu masengesho niho hashobora kubohora ibintu byawe barasenga nitugera mu ijuru nzababaza iminsi basenze ariko barasenga gusenga bijya bituma Imana ikora mu bubiko bw'intwaro nshya haleluya gusenga bijya bihagurutsa Imana mu byicaro mu birindiro byayo ikavuga ngo umwana wanjye yasenze reka mpaguruke mu rwanirira intambara afite kuko ntiyashobora kuzitsinda Daniyeli yarasenze ngo abamedi n'abaperesi bafata ibisubizo bye hanyuma mu ijuru barabaza bati ko Daniyeli twamusubije uhereye igihe yasengeye ni iki gituma dukomeza kumva Daniyeli ataka ngo barungurutse mu isi basanga abamedi n'abaperesi ngo bafashe ibisubizo bya Daniyeli baravuga bati ntimwohereze Gaburiyeli kuko Daniyeli twavuganye nabo duciye muri Gaburiyeli nimwohereze Mikayeli niwe ushinzwe intambara agenda arwane n'abamedi n'abaperesi barekuri bya Daniyeli bimugezweho mu maho haleluya amasengesho na yawe niyagomba guhagurutsa Mikayeli mu ijuru akaza akarwana intambara ituma ubona akazi kawe akaza akarwana intambara ituma ubukwe bwawe bubaho akaza akarwana intambara ituma business zawe zigenda neza akaza akarwana intambara hanyuma ubushomeri umaze igihe ukabuvamo uburwayi umaze igihe urwaye bugacira baravuga bati rero uriya abamarayika ni benshi ariko reka mvuge kuri babiri ntabwo Simoni akeneye Gaburiye Gaburiyeli ashinzwe iki niwe uherutse kuzanira Mariya ubutumwa aramubwira ngo urahirwa mu bandi bagore kuko uri nyina w'umucunguzi nujya gusenga umuhanuzi ukumva yuzuye umwuka wera aravuze ngo sani meni give kwaritemu sante prastamoro dizinefu samageragere iravuze ngo iguhaye akazi yumenya ko Gaburiyeli azanye ubutumwa akabunyuza mu muhanuzi Gaburiyeli niwe ushinzwe guhagarara imbere y'Imana hanyuma rero Nuba nudepoje ukabona akazi ujye umenye ngo Mikayeli yarwanye. Nuba nutwise ukabyara ukava ku iseta amahoro ujye umenye ngo Mikayeli yarwanye. Nuba nabagutereye visa muri pasiporo yawe ujye umenye ngo Mikayeli yarwanye.
Nuba nukoze urugendo rw'imodoka rw'indege ukagera ibigiye mu mahoro ujye umenya ngo ijuru ryatanze ingabo. Haleluya! Nuba nuryamye ukabyuka ujye umenya ngo Mikayire yarwanye. Kubera ko kuryama ni rusange ariko kubyuka ni ubuntu. Hari abantu babizi ko ari ubuntu ngo bayikomere amashyi. Kuryama ni rusange ariko kubyuka ni ubuntu. Ni ubuntu Kristo yatugiriye. Baravuga bati rero nimwoherereze Simoni Mikayire. Ariko kandi Herode ngo yatwaye Simoni muri gereza Simoni amazi iminsi avuganye na Yesu. Abantu bavuganye na Yesu bavuga ngo amen. Ijambo Yesu yavuze niryo rizakubakira ikiraro abandi babuze aho banyura. Ijambo Yesu yakuvuzeho niryo rizatuma utanyagirwa mu minsi iri imbere. Ijambo Yesu yavuze niryo rizakugaburira, niryo zizatuma imyambaro itagusaziraho, niryo zizakurinda, niryo rizaguha kuba amahoro. Yesaya yavuze ngo umuntu ugushikamijeho umutima uzamurinda aba amahoro masa kubera ko agize gute akwiringiye. Suhuje abantu biringiye Uwiteka mu izina rya Yesu. Ijambo bita kwiringira. Dawidi yarivuzeho ngo abantu biringiye Uwiteka muri Zaburi 125. Wameze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyeganyezwa. Ngo ahubwo uhora uhamye iteka. Haravuga ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu. Ngo niko Uwiteka agose abantu be. Ngo uhereye none ukageza iteka ryose. Ndashaka kugutangariza ko Yesu akugose. Yesu arakugose. Gira umutima wawe ngo mutima wanjye tuza kuko umwami w'abamarangose. Umwami w'abamarangose, intwari mu ntambara irangose, rudatetereza bamwisunze urugamba rugeze mu mahina arangose, rutabura uko abigenza arangose, uhaguruka ntihagire umwicaza arangose, urambura amaboko ntihagire uyahina arangose, ureba ntiyerekwa arangose, utumva amabwire ya rubanda arangose, uwo mwami aratugose. Haleluya! Ngo bahita bohereza Mikayire ahinguka muri gereza. Akihagera hari igitangaza cyahabonetse umucyo watamye muri gereza. Iminyururu yari iri ku maboko ya Petero iribwiriza imuvaho. Ahita amukomanga hagati y'abasirikare bane. Aramubwira ati byuka. Nasomye Zaburi 104 nimugoroba birambwira ngo Mana ya Yakobo ngo amagare n'amafarashi bya Farawo byasinziririye guhera. Turimo dusenga Imana igira ibintu isinziririza guhera. Mu kazi kawe Imana ibisinziririze guhera. Mu mubiri wawe Imana igira ibintu isinziririza guhera. Mu rubyaro rwawe Imana ibisinziririze guhera. Muri karitsiye Imana ibisinziririze guhera. Mu baturanye Imana ibisinziririze guhera. Ubibwire ngo kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamwara. Nicyo gituma nkomera mu maso yanjye hakaba nk'urutare. Ubibwire Yesaya ngo biremwe nonaha. Ntabwo ari ibya kera. Abahanuzi ntibabihanuye. Nta muntu wigeze abivugaho. Ntabwo ari ibyo nasomye mu masomo. Ni ibintu Imana iremye abadayimoni ntibabizi. Abarozi bakuroga ntibabizi. Abanzi bawe ntibabizi. Haleluya, haleluya. Ngo arabyuka akweta inkweto ze nk'ubutumwa bwiza. Akenyera umukandara we nk'ukuri. Yambara umwitero we nko gukiranuka. Yitonze hagati y'abasirikare bane. Yambara icyuma gikingira igituza nko kwizera. Ayo ni amasengesho y'abitorero. Ngo yambara ingofero nk'agakiza. Afata inkota ye nk'ijambo. Marayika aramubwira ati nkurikira. Simoni ngo abona byutse hagati y'abasirikare bane. Haleluya. Amasengesho yawe niyo azakubyutsa hagati y'ababisha bawe. Amasengesho yawe niyo azakubyutsa mu nyatsi na karande. Birasaba ko hari ibintu uhagurukira ukabisengera. Ngo abona renza abandi bane baba umunani. Ngo abona renza abandi bane baba 12. Ngo abona barenza abandi bane baba 16. Ngo bageze ku cyugi cy'irembo gikingishijwe iminyururu. Ngo kiribwiriza kigira gute? Kirabikingukira. Hari umusore witwa Kuro aherutse gusenga ngo abone nta cyerekezo cy'ubuzima afite. Nzamubabwira aho ubutaha. Kuro ngo abona rwose ibwami ntibamutekereza cyane ko hatari iwabo. Ngo ahita yinjira mu masengesho. Ageze mu masengesho
nkundira imana ko iyo twasenze nibwo ivugana natwe iyo twasenze nibwo itumenyesha abagambiriye kuturoga iyo twasenze nibwo itumenyesha imigambi y'incakura ikayifata mpiri incakura ntizisohoze imigambi yazo iyo twasenze nibwo imigambi y'abadayimoni burizwamo iyo twasenze ijuru rirakinguka imana ikavugana natwe iyo twasenze tuganira n'imana iyo twasenze ibintu bijya mu mwanya waryo ibintu bijya mu buryo ngo kura arasenga amasengesho ye ngo atambuka inyenyeri ngo aragenda komanga ku rugi rw'Imana Imana iruruka ivugana na kuru iramubwira ngo nzakujya imbere kuru umva wihagarika umutima wihangayika nzakujya imbere ahantu hataringaniye nzaharinganiza inzugi z'ibyuma nzazicamo kabiri iz'imiringa nzazimenagura kuru ngo agira ngo Imana ishohoje kumuvugisha iramubwira ngo sindasoza nzakenyuruza abantu biyita abami ngucenyeze Mu bami bayoboye Isiraheli Kuro yabaye umwami wa Isiraheli kandi amateka ye nakavukire bye ntibyagombaga gutuma abumwami uburyo yavutsemo ntibwagombaga gutuma abumwami mbibutse ko gusenga nibyo bishobora kugukura mu ishyamba bikakwicaza ku ntebe y'ubwami ndashaka kuvuga ingingo zirindwi ziranga umukristo ufite imbaraga z'amasengesho ingingo ya mbere iranga umukristo ufite imbaraga z'amasengesho yihanganira ibintu bimugerageza Yakobo yavuze ngo iki mu gice cya mbere 12 yaravuze ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza namara kwemerwa zambikwa ikamba ry'ubugingo ngingo ya kabiri iranga umukristo ufite imbaraga z'amasengesho yicisha bugufi Salomo yavuze ngo iki mu migani yaravuze ngo uwicisha bugufi akubaha uwiteka ingororano ye n'ubukira n'icyubahiro deseri kaba ubugingo ngingo ya gatatu iranga umukristo ufite imbaraga z'amasengesho abana n'abantu bose mu mahoro niba uyu munsi udashobora kubana n'abantu bose mu mahoro ndakumenyesha ko nta kintu uriho Umwanditsi w'Abaheburayo yaravuze ngo uwicisha bugufa kubaha uwiteka ingororano ye n'ubukira n'icyubahiro deseri kaba ubugingo haleluya ingingo ya kane iranga umukristo ufite imbaraga z'amasengesho nuko asengera imana mu kuri no mu mwuka dufite abantu benshi muri iki gihe barimo basengera imana mu mwuka batari mu kuri Muna akakubwira ngo nyoherereza amafaranga nkugire ikanyarira ngo nyoherereza amafaranga ngo nkugire muri murya umva mbabwire umwenda ukingirije ahera watabutse amakabiri kugira ngo buri muntu wese yigerereyo Yesu ari ku musaraba arambuye amaboko yaravuze ngo byose birarangiye niwe rwiyemeza mirimo watsindiye isoko ryo kuturengera abo bantu bakubwira ngo nta gitambo nta gitangaza jyubibutsa yuko Yesu yabaye igitambo cya burundu twemerewe kugerayo murabizi ko twemerewe kugerayo indi ngingo iranga umukristo ufite imbaraga z'amasengesho ashaka imirimo myiza adacogo dufite abakristo bitwa ko basenga ariko ari abanyabugugu batazi gukora batazi isoko y'umugisha hwiri gusenga bijyana no gukora Imana ejo bundi yabonekeye koroneri iramubwira ngo gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byazamukiye ku burwibutsa imbere y'Imana iyo gusenga kudafite imirimo kuba gupfuye niba uyu munsi usenga ukaba ufite amasengesho ayo masengesho akaba adafite imirimo ndakumenyesha ko ari nko gutunga imodoka idafite moteri nta kintu amasengesho yawavuza ntiyakwirukana n'umubu Nta nubwo ashobora gutuma rwose inkoko ibika mu gihe itagombaga kubika Indi ngingo iranga umukristo ufite imbaraga z'amasengesho ni uko yihana ibyaha muri iyi minsi abantu basigaye banywa ibyaha nk'abanywa amazi bantu bazeyutse Imana kubera ko ibihe by'amasengesho byakamye muri bo nta gicaniro cy'amasengesho kikiba muri bo umukristo utagisenga umukristo udasenga bari intumbi aba yarapfuye ahagaze kabane nubwo aba ari bishop nubwo aba ari umushumba runaka nubwo ari yari ro presentare gare nubwo aba hanura umuriro kamanuka adasenga ni icapa kiyobora abagenzi indi ngingo iranga umukristo ufite imbaraga z'amasengesho agira umutima w'imbabazi Yesu yaravuze muri Matayo 5 aravuga ku murongo wa 7 ngo hahirwa abanyambabazi kuko aribo bazazigirirwa uyu munsi niba ufite umuntu utarababarira ntaho urimo kujya Kuko Yesu ni umunyambabazi ukwiye kubabarira ku rugero Yesu yakubabarije ugatera intambwe imwe 99 akayiguterera dufite abantu rero ngo basenga ariko yarananiwe kubabarira runaka yumva niyibane nanjye nzibana ndakumenyesha kuri mu buyobe
urimura yoba runaka yaramvuze sinzamubabarira mureka kuvuge narabubwiye ngo umugayo uvu nuga yuga wayigaramije ngo runaka ngo yari iryanje nabirye azapfa bisige ariko we nubabarira uzaburimo witeganyiriza kongera kubaho ndashaka kuvuga izindi ngingo ziranga umumaro wo gusenga zirindwi gusenga bisubiza intege mu bugingo bw'usenga gusenga bituma umuntu usenga bica abantu batatekerezaga ko azabacyo gusenga bikura umuntu usenga kucyavu bikamwicazanya n'ibikomangoma gusenga bikingura ijuru gusenga bihindura amateka y'umunyamasengesho abantu bagahindura amagambo umwanditsi w'Abaroma yaranditse mu cya bibiri aravuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakishe gukora ibyiza badashogora gusenga bijya bituma umuntu akora ibyiza ibyo byiza akoze bikamuhesha ubwiza hanyuma ubwo bwiza bukamuhesha kurama haleluya gusenga kujya gufata mpiri imigambi y'abadayimoni kujya gufata mpiri imigambi yicakura kukayubika Yobu yigeze avuga ngo yigira icyo yitumye ninde wayivuguruza aravuga ngo icyo umutima w'Imana ukunza ni kikora aravuga ngo ifata mpiri ibintu bitekerezwa mu mitima ngo kugira ngo icakure zidasoze inama zazo ikintu cyitwa amasengesho Dawidi agiye gupfa yaraza umwana we Salomo gusenga amubwira ngo mwana wanjye Salomo ujye wubaha Imana ya so iyo yakoreye nawe abari uzakorera gusenga bicingura ijuru gusenga bizahura itorero bituma abantu baguye babyuka abanyantege nke bagahembuka gusenga bihembura umurimo bihembura itorero gusenga bisubiza intege mu bugingo bw'abanyetorero gusenga bituma batarakizwa babona agakiza gusenga kandi gucingura amarembo y'ijuru Imana ikururuka ikavugana natwe muhaguruka dusenga nimukazana ibintu by'imikino Kigali izabamo umugore wasenze izabamo umugore wize izabamo umugore wavuganye n'Imana hanyuma niba utaregiye butare birasaba kuba uba warigiye kanyarira cyangwa kinzanye cyangwa ku marembo y'ijuru muhaguruka dusenga uri Imana y'imbaraga nyinshi hanyuma nyiri umupfu niwe ujya hanuka ntabwo nzi ibyo uri busengere nawe wisengere uravuga bikaba wategeka bigakomera uri isambi itarumba uri igiti cy'inganzamarumbu uri ubwugamo bw'umugaru uri rudatetereza abakwisunze urugamba rugeze mu mahina abisiraheli bajya kuva muri Egiputa ngo basenze amasengesho y'ibihe birindwi abayuda umunsi umwe ngo bari gupfa binjira mu masengesho y'iminsi itatu ngo ayo masengesho abaha kugira ububasha